Okufuna ssente Kubona amafaranga n'okukola ssente no gukora amafaranga biri ebigambo bibiri. ni ibintu bibiri. Obirabanga byebimu Ubireba nk'ibintu bimwe, naye ebigambo bibiri ariko ni ibintu bibiri byanjawulo by'agaciro, bitafaanagana bidasa, ate bitakwatagana. bidafite n'aho bihuriye. Okufuna ssente Kubona amafaranga n'okukola ssente no gukorera amafaranga bigambo ni byanjawulo amagambo y'agaciro ebitafaanagana n'ebitakwatagana. adasa kandi adafite n'aho ahuriye. Eyakola ssente Hariho ukorera amafaranga, ng'akola ssente uwo nguwo nyine akorera amafaranga. N'afunye ssente Hari n'undi noneho bantu ufite bali babiri amafaranga. banjawulo tebafaanagana tebakwatagana. Abo ngabo ni abantu babiri badasa, badafite n'aho bahuriye. Buli eyafuna ssente Uriya wabonye asobola amafaranga okukola ssente, ashobora gukorera naye si buli ayandi. akola ssente ti ate asobola okufuna ssente. Ariko si buri muntu wese ukorera amafaranga ngo niko ari buze kuyabona. He's your boy DJ Map L Junior, the one and only. Uko niko tugiye kujya tubahereza zimwe muri stories zigiye zitandukanye, tubakorera tumwe mu du short films. Kuri subscribe kuri YouTube, ukore follow kuri TikTok.